بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم اي اوديو نجي كوفغامو cyangwa se tujye gukora revision cyangwa revision isubiramo kuri ze hadithi ziri muri uyu muryango dusoje witwa babu sabr umuryango wigisha kwihangana mbere na mbere uyu muryango الشيخ المؤلف رحمه الله أمغاني تسماني مجيري موي يشيزي مو حديث زجارة كوري مكنية نيكينا زوسي همي يبان جاكو شيرا مو آية زجارة كوري رميكا بيجا تتوكاني غتان وغتان راتو آية مبدا يشيزي مو ني آية واني كامري سورة آل عمران ني آية مغانا بيدي أهو الله فقط يا أيها الذين آمنوا صبروا وصابروا يمغا بيما يمجمي هانغانا كان دي منا شكامي مبدا يابان زبانيو نو مو يندي آية يبني كمال سورة البقرة أهو الله فغتي ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين أتلقوه سيتو زابا جراجزة دو كوريش جوغوبا إنزارا كوغابان وكاكو متونغو أبان هقوبفا نينياكا كورومبا أريكو زاهي مهرون زيزا أبا زابا شاكوي هانغان نو مهين دي آي يبني كمال سورة الزمرة ني آية تشمي مريو سورة أهو الله فغتي إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب ati mu byukura bihangana bazagororerwa ibihembo byabo nta kugererwa cyangwa se nta gupimirwa bazahabwa ibihembo bitagira ingano no mu yindi aya iboneka muri sura tushura ni aya 43 muri iyo sura Allah aravuga ati wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur ati nabamwe bazarangwa no kwihanganira ingorane bakanababarira mu byukuri ibyo ni mu bikorwa bitunganye no muindi ayi waneka muri suratul baqara ni ayi 153 aho Allah avuga ati wastaeenu bis sabri was salaah inna Allaha ma'as sabirin mujye mwifashisha ati kandi mujye mwifashisha kwihangana ndetse n'amasengesho mu byukuri Imana iri kumwe nabihangana muindi aya nayi waneka muri suratul Muhammad ni ayi 33 muri sura aho Allah tubwira ati wala nabluwannakum hatta na'lama al mujahideen minkum والصابر ونعلم الصابرين ati kandi tuzabagerageza kugira ngo tumenye abarwanyi by'ukuri muri mwe barwanira inzira y'Imana ndetse tunamenye abihangana izo ni aya zose zagiye ziza muri uyu muryango mbere na mbere hanyuma Sheikh yashyize mu hadithi zigera kuri 29 ntabwo nshobora kongera kuzisubiramo nkuko ziri kubera ko ntabwo twazazirangiza ahubwo ndagenda nzanaho nubdha kuri buri hadith حديث 25 ni hadith yavuye kuri Abi Malik al-Harith mwene Asim al-Ash'ari aho mtume sallallahu alayhi wasallam atangira tubwira ati at-tuhuru shatru al-iman isuku ni kimwe cya kabiri cy'ukwemera muri hadith yageze havuga ati was-sabru diya'un ati kandi kwihangana n'urumuri rumurikira nyirarwo n'urumuri rumurikira ugira ukwihangana iryo ndiyo jambo ryanye na hadith ryanye na topic turimo y'ukwihangana aho ngaho icyo twigamo nuko kwihangana ari urumuri rugufasha mu buzima bwawe kunyura ahantu ahariho hose hadith ya 26 ni hadith ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ariyo hadith ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatubwiraga ko abantu baba ansar basabye intumwa y'Imana ibyo mu byo bamusanganye arabaha barongera bamusaba arabaha kugeza ubwo ibyo yarafite mu kaboko byamushiranye inwa imana iti kandi iyo nza kuba hari kindi mfite nari kukibaha nago nari kukibika mtuma soza atanga inama nziza nyinshi cyane asoza avuga ati wa man yatasabbar yusabbirhu Allah na wa wundi uzihingamo kwihangana Allah azamwongerera kwihangana icyo nicyo dushaka muri iyo hadith hadith ya 27 ni hadith ya Abi Yahya Suhayb mwene Sinan radiyallahu anhu Allah mwishimire aho inwa imana sallallahu alayhi wa sallam atubwira ati ajaban li amri almu'min ati buzima bw'umwemera mana buratangaje cyane icyo nshakamo ni iki naho mutuma avuga ati umwemera yahuye n'ikintu cyiza ashimira imana yahuye n'ikintu kibi akihangana ahangaye dukora misomo ryo kwihangana hadithi ya 28 ni hadithi ya Anas radiyallahu anhu Allah mwishimire aho atubwira ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ubwo yarwaraga karemba cyane bako umukobwa we Fatima yamureba akazajya yumva gahinda kamwishe cyane ariko mutume ijambo yamusubije yaramubwiye ati laisa ala abika karbun ba'da al-yawm ati humura papa wawe nyuma y'uyu munsi ntabwo azongera kugira uburibwe ubwaribwo bwose icyo yashakaga gusobanura niki umunsi wakurikiyeho ni na umunsi mutume yapfiriyeho
icyo dushaka muri hadithi niki ni ukwihangana mutume yarafite uburibwe yarafite buhambaye ariko ijambo yavuze ati humura nyuma y'uyu munsi papa wawe ntabwo azongera kubabara nta yandi magambo mabi yavuze ahubwo yavuze imvugo nziza zigaragaza ukwihangana yarafite mu burwayi bwe yanapfiriyemo hadithi ya 29 muri iki gitabo ni hadithi ya Abi Zaid Usama mwene Zaid mwene Haritha ni hadith nayo ndendemo gatoya ariko itwereka ubwo umwe mu bakobwa b'intumwa y'Imana yari afite umwana uri gusamba uyu mukobwa w'intumwa y'Imana yohereza abantu ku ntumwa y'Imana ati baze bamubwire aze yobaze bamubwire aze nonaha kubera ko yari afite ubwoba umwana ari gusamba ariko mutume sallallahu alayhi wasallam ijambo rya mbere yavuze yarabwiye ati mukuri mugende mubabwire muti mugende mumubwire ngo inna lillahi ma akhadha وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى مكوري بيو الله يا تقواي نوين يرابجو ننهي وري وربي بهاي نابولي كمي الله يشجيني إيجي إيجيزابه نهابقو متومي يبان جكوفغا مغامو مابي نيمي دي بتيبغو بحقوه ياتي رقي جينو چاني أكاران ونوكوي هانغانا موري حديثي منون تطوني حديثي الصهيب الله مشي ميري أتبغيراكو نقصة نحديثي ندين هاكو تقواي جامو ni ya hadithi ivuga kuri story y'umwana wigeze kubaho wari ufite ise w'umwami uwo mwami yari afite umurozi yakoreshaga uwo murozi yarageze mu zabukuru agiye gupfa umurozi abwira umwami ati ndashaka yuko umpa umwana nakwigisha uburozi nzi agasigara ari gukufasha kuroga ni kisa ndende cyane almuhim icyo dushaka muri iyi hadithi ndende ni ijambo uyu mwana yabwiwe n'umugabo w'umupadiri yanyuragaho mu nzira aho yajyaga agiye kwiga uburozi inyuraga ku mupadiri akabanza kwiga iby'Imana akabona kujya kwiga iby'uburozi ijambo rya mupadiri yamubwiye yaramubwiye ati atariko ikintu ugomba kumenya nuko uzageragezwa cyane ati nuramuko ugeragejwe uzagira ukwihangana ibyo ni nabyo bihuye n'umuryango wo kwihangana turimo hadithe 34 naho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati igihe cyose nzageragezwa umugaragu wanjye nkamwaka amaso ye yombi nkamugira impumyi akagira ukwihangana akaba hari mu myihanganye nzamuhereza aljanna hadithi ya 35 ni hadith y'umugore kugiye kinumwa y'Imana wiraburaga uyu mugore yarafite ikibazo cyo kugwa igicuri akagwa hasa akagwa igicuri ariko akambara ubusa mu bantu arangijeza ku ntumwa y'Imana yibwira iki kibazo intumwa y'Imana iti nubishaka ndagusabira ku mana ukire cyangwa ugira ukwihangana kuri ubwo burwayi ufite Imana izaguha aljanna wa mugore yatoragije kwihangana ya rasulullah nditayari kwihangana atari kwicyo ngusaba nsabira imana ninzajya ngo asinkambara ubusa intumwa y'Imana musabira kutazajya yambara ubusa guhera umunsi buruko aguye ntiyazajya yiyambika ubusa ariko yahisemo kwihangana kugira ngo azabone aljanna ibi ari nabyo bijyanye n'isomo ryacu hadith ya 36 twize ni hadith أهين ما إيمان صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود أفقتي نينهاه أككان يرجو سندي كوي وكيم فوق إنهم إيمانه يتبقي كم وانو بابا يهوتيرا إنهم مهنم زابا يهوتيرا بانو بابا يباشو برجع كوي فتا بكاي كويتا كوجزوكو بابا يفيش جمار أمارسو مورانغا يا نمي كزاجي هنا غورا مارسو مورانغ بجيري مانتي اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون mana babarira abantu banje kubera ko ibyo bakoze nabo ntibabizi uko nuko ihangana kwaranze intumwa z'Imana wibaza intumwa ya Allah kuyifatiga kubitwa mpaka ikava maraso ikazagiye hanagura mu buranga ivuga ati mana babarira abantu kuko ibyo bakoze ntibabizi uko nuko ihangana dukuramo hadith ya 37 twize ni hadith ya bihuraira igaragaza yuko nta kigeragezo na kimwe kiba ku muislam yaba ari uburwayi yaba ari ukunanirwa yaba ari agahinda yaba ari ibibazo yewe kugeza nubwo umuntu akandagiyihwa ari impamvu yuko Imana imuhanagura ibyaha yakoze ibyose ni hadithi nayo dukangura kwihangana igihe tugeze mu bibazo kuko ibibazo ni impamvu yo guhanagurirwa ibyaha umuntu aba yakoze hadithi ya 38 twize ni hadithi itwereka ubwo Abdullah ibn Mas'ud yinjiye ku ntumwa y'Imana asanga ari guhinda umuriro arwaye cyane arembye arambwiye ati ya Rasulullah burya nawe ushobora kuba wagira umuriro ukaremba nkuko turemba intumwa y'Imana iti mukuri ngewe ngira umuriro mwinshi nk'uw'abantu babiri muri mwe iyo barembye babafite ariko hamwe n'ibi intumwa y'Imana yaranzwe no kugira gute no kwihanganira wa muriro yaragize gute yajyaga agira sallallahu alayhi wasallam aho rero naho dukora isomo ryo kwihangana hadithi ya 39 ni hadithi ya Abi Hurayra
ahinwa y'Imana itubwira iti uwo Allah ashakira ibyiza aramugerageza, uwo Allah ashakira ibyiza aramugerageza. Ahangaha tugakuramo isomo ry'uko umuntu agomba kwihanganira ibigeragezo kubera ko ni ikimenyetso cy'urukundo rw'Imana igukunda kugira ngo ikuzamure mu ntera. Hadith ya 40 twize ni hadith aho mutuma tubwira tumwe muri mwe ntakifuza urupfu kubera ikibi cyamugezeho. Ati nabona yuko nta yandi mahitamo ajya sabido ino do avuga ati mana niba kubaho ari byo byiza kuri nge bimpe, niba no gupfa ari byo byiza kuri nge bimpe, ariko ntakavuga ati nge ndifuza gupfa gusaga ahubwo ajya sabido. Iyi hadith nayo twigamo kwihangana ku rwego rw'uko niyo wagerwaho n'ikibi kimeze gute ntago ugomba gushyira imbere yuko ushaka gupfa gusa na aho gusaba Imana ati mana niba ari byiza kuri nge kubaho mpa kubaho, niba no gupfa ari byo byiza bari byuma. Hadith ya 41 twize ni hadith yavuye kuri Abi Abdullah Khabbab mwene Al-Arat atubwira ko intumwa y'Imana yigeze kubaganiriza ubwo bari bari mu rugamba, babona bakubitize cyane, arababwira ati mwebwe ntacyo murabona kuko mu bantu babayeho kera umuntu yashoboraga kuba yemeye Imana bagacukura umwobo bakamushyiramo bakazana urukezo bakarushyira hagati mu mutwe we bagakerera bakamucamo ibice bigera kuri bibiri, bamara kubikora ibyo ntibarekeraho bakazana urundi rukezo bagafata inyama ze bakagenda bazomora ku magufa kugeza bamurangije azira kwemera Imana gusa. Ariko ibyo ntibyamubuzaga kwemera Imana, ahubwo nti yarindaga apfa wese akarangira kemera Imana. Uko ni ukwihangana kugomba kuranga umwemera Imana. Hadith ya 42 twize ni hadith ya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu itwereka yuko igihe kimwe intumwa y'Imana yigeze guha bamwe mu Barabu b'ibikomerezwa ibaha ku minyago yari yafashwe mu rugamba, ku mitungo yari yafashwe, kugeza ubwo intumwa y'Imana yahaye Al-Aqra'a mwene Habis amuhinga mia zigera ku ijana, ahereza umugabo witwaga Uyayna mwene Hisn izindi ngamia zigera ku ijana, ahereza n'abandi bindi byinshi bigiye bitandukanye. Mubaraho umugabo araterura aravuga ati wallahi inna hadhihi qisma ma udila fiha, mukuri iri saranganya intumwa y'Imana yakoze nta butabera yagize ishyiramo. Wama urida biha wajha Allah, nta nubwo ibi yanabikoze kubera Imana. Intumwa y'Imana iratangara cyane ku magambo ya mugabo yavuze, kugeza ubwo yavuze ati se illam ya'dilillahu wa rasuluhu faman ya'dil, Imana ni intumwa yayo nibatagira ubutabera ninde wundi wabugira burenze ubw'Imana ni intumwa yayo. Almuhim, icyo dushaka muri hadithi ndende ntabwo tuyisubiramo ko twarayize, nuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yisivuga iti yarhamullahu Musa alayhi salam, Imana igirira impuhwe intumwa yayo Musa, qad udhiya bi akthara min hadha fa sabara, yageragejwe bikomeye kuruta ibi ngibi, yabujijwe amahoro bikomeye kuruta ibi ariko yagizwe kwihangana. Iryo nibyo bigaruka mu somo ryacu ryo kwihangana. Hadith ya 43 twize ni hadith aho Allah intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ivuga iti iyo Allah shakira umugaragu we ibyiza amwihutishiriza ibihano hano ku isi akaba ariho amuhanira bikarangira. Niyo Allah atakushakira ibyiza arakureka ukikora ibyo ushaka byose kugira ngo azaguhane ku munsi w'imperuka ku bihano bikomeye kuruta ibyahangaha ku isi. Ikijyanye n'isomo ryacu ni iki muri hadith? Naho Allah mutuma akomeza avuga ati kandi iyo Allah akunze abantu arabagerageza, uzishimira ibigeragezo by'Imana cyangwa se uwo utazinuba kubera ibigeragezo by'Imana nawe Imana izamukunda, nuzinubira ibigeragezo by'Imana nawe Allah azamurakarira. Ahangaha dukoramo isomo ryo kwihangana. Hadithi ya 44 ni hadithi twize ya Abu Talha n'umugore we Umu Sulaym, ubwo akana kabo kapfuye Abu Talha ari safari ari ku rugendo, avuye ku rugendo ijoro rya mbere babonanye mutuma musabiri dubabaza kubyara kandi kana karanavuka kavuka amahoro. Icyo nshakamo ni iki? Wa mugabo avuye isafari ku rugendo yabajije umugore Umu Sulaym ati se amakuru y'umwana nasize arembye, amusubiza ijambo rivuga riti huwa askanu makana, aratuje kurutwa muri wa musize. Icyo yashakaga gusobanura ni yamaze kwitaba Imana, ariko umva ijambo yakoresheje aratuje, uko no kwihangana kwarangaga abasahaba b'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya 45 hadithi ya Abi Hurayra twize ivuga iti ntabwo umunyembaraga ari wa wundi urwana n'abantu akabanesha, ahubwo umunyembaraga nubasha kurinda uburakari bwe ntibumukoresha ikibi akabasha kubugenzura. Hadithi ya 46 twize ni hadithi y'umusahaba witwa Sulayman mwene Surad atubwira ko igihe kimwe yaricaranye n'intumwa y'Imana hari n'abandi bagabo bicaye aho babiri barashwana baratukana kugeza ubwo barakaranyije paka umwe muri bo imitsi yo mu ijosi irarega,
intumwa y'Imana iravuga iti mu by'ukuri njyewe nzi ijambo, iyo aza kuba yarivuze ntabwo yari kurakara bigeze hariya. Iryo jambo ntari nini, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Icyo nshaka muri hadithi ni iki? Mutume yabakanguriye kwihangana kuruta kuba umujinya wagira gute wabakoresha. Hadithi ya 47 twize ni hadithi ya Muadh mwene Anas, aho intumwa y'Imana ivuga iti umuntu wese uzahisha umujinya, umuntu uzarwana n'uburakari bwe akabonesha ntiyihorere kandi yarashoboye kwihorera, Imana izamuhamagara ku munsi w'imperuka imushyira imbere y'amaso y'abantu bose, imuhe uburenganzira bwo guhitamo mu bakobwa beza bo mu ijuru abashaka bose. Ibyo ni ibihembo by'umuntu urwana n'uburakari akabonesha. Ibyo byose ni isomo ryo kwihangana. Hadith ya 48 twize ni hadith ya Abi Hurayra, aho umuntu yaje abaza intumwa y'Imana ati yewe intumwa y'Imana ngira inama, intumwa y'Imana iti ntukarakare, arongera ati ngira iyindi ati ntukarakare, arongera ati ngira iyindi ati ntukarakare, buri uko musubirishemo musubiremo ijambo ati ntukarakare. Aho se ni somo ryanye nuko kwihangana twiga. Hadith ya 49 twize ni hadith ya Abi Hurayra, aho intumwa y'Imana ivuga iti Allah ashobora kugerageza umuntu agakomeza kumugerageza kugira ngo bazahure nta cyaha kimwe gifite. Nuvuga ngo buri kwibigeragezo biza Allah akaguhanagura ibyaha mpaka mukazarinda muhura nta cyaha na kimwe ufite. Isomo dukora muri hadith ni ukwihanganira ibigeragezo. Hadith ya 50 twize ni hadith ya Ibn Abbas radiyallahu anhuma, atubwira kuri Umar ku gihe cye ubwo hari umuntu avuye kure cyane ya Madina avuye mu cyaro ashaka guhura nawe, ariko akimara guhura nawe ijambo yahise amubwira, yahise avuga ati fa wallahi ma tu'tina aljazla wama tahkumu fina biladl, ati yewe muyobozi wacu ntabwo duha ibiduhagije nta nubwo utuyoboza ukoresheje ubutabera. Umar yararakaye ashaka no kumukubita ibiboko, ariko mubari aho wa muhungu witwa Al-Hur mwene Qais yahise amusomera aya aho Allah yabwiye intumwa ye ati khudhil afwa, jurangwa no kugira gute, jurangwa no kwihanganira imico mibi y'abantu, wa'mur bil urfi, unategeka ibyiza, wa'rid 'anil jahilin, unatera umugongo ibikorwa byakijije, ibikorwa byinjije zikora, wa inna hadha min al jahilin, ati kandi yewe muyobozi wacu uyu mugabo nawe ni munjije, mutera umugongo w'imyitaho uyu nguye ku magambo akubwiye. Isomo dukuramo ni iki? Nuko Umar yagize ukwihangana, iyo aya amaze kuyisomerwa nta kindi yarengejeho, yahise yewe yemera ibyo asomewe ntiyagira ikindi arenzaho. Isomo ryo kwihangana naryo niryo twigamo. Hadithi ya 51 ni hadithi aho intumwa y'Imana ivuga iti mu kuri nyuma yanjye hazabaho abantu bazarangwa no kwikubira iby'abandi, ati muzabona abantu bikubira iby'abandi, muzabona n'ibibi byinshi, ati muzagira ute. Abasahaba bahitabaza ati ya Rasulallah, ni iki twazakora ibyo bintu nitubibona? Intumwa y'Imana iti mwe mujye mukora ibyo Imana yabategetse hanyuma muyisabe. Aha naho dukoramo kuzihanganira ibyo tuzabona mu bihe bya nyuma. Hadith ya 52 ni hadith yavuze ku mugabo waje asaba akazi intumwa y'Imana, ati yewe intumwa y'Imana nanjye mpa akazi nk'uko wagahaye kanaka na kanaka. Intumwa y'Imana iti mu kuri nyuma yanjye hazabaho abantu bazakunda kugira gute, gutonesha bamwe no kudatonesha abandi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ati fasbiru, muzagira kwihangana. Iryo niryo somo dukuramo kwihangana mu bihe bya fitna. Hadithi ya 53 ari nayo ya nyuma muri uyu muryango ni hadithi twizaho Mtume sallallahu alayhi wasallam avuga ati ntimukifuze guhura n'umwanzi, ntimugakunde intambara, ahubwo mujye muhora musaba Imana ubuzima bwiza, atariko nibiba na ngombwa ko intambara iba muzagira kwihangana. Izo zose ni hadithi zigera kuri 29 mvuze, zose zishimangira kwihangana, ari naho dusoreje uyu muryango wa babu sabr, umuryango wigisha abantu kugira gute kwihangana. Tuzakurikizaho babu sidq, umuryango wigisha kurangwa n'ukuri. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, wallahu a'lam.